Imana yacu iracyakora. Iracyakora. Biracyashoboka. Irakwambitse wambaye ubusa. Yakurindiye mu cyariyo. Ikakurinda wa murozi mwari muturanye. Ikakurinda wa mukecuru waryaga ubugoro. Ikakurinda imivumo ya nyogosenge. Ikakurinda amagambo ya mukaso. Iracyashoboye gukora. Iyakurihiye amashuri bidashoboka. Iracyashoboye gukora. Ku mana biracyashoboka. Babwira Nebukadineza bati nta mwanya wo kukuvuga mu mazina uri Nebu. Nubwo itadukiza. Yigeze idukiza. Ntabwo uyu munsi ariho tugiye kumenyana nayo. Ngo Yesu yari ari mu ijuru atari yagera igihe cyo kuza kuducungura. Ngo yumva abagabo bavuze Imana neza. Niba hari umuntu Yesu akunda, ni umuntu uvuze se neza mu bibazo. Ariko saba abantu ko batanyumvise biragenda gute? Iyo uvuze Imana neza mu bibazo, ihaguruka mbere yo guhaguruka. Yesu aravuga ati aba bagabo tutabatabaye twaba tubarenganije. Ngo arahaguruka araza batambuka aho bari kuvugana na Nebukadineza ari abapeperatio. Turebana na Yesu duhagararanye na Nebukadinezari. Twebwe amaso yacu akareba Yesu. Nebukadinezari amaso ye ntarebe Yesu. Niyo mpamvu avuga ngo nta myaka ijana tuzamara twe tukavuga tuti n'ijana na makumyabiri. Kubera iki? Twumvira ijwi ry'Imana aho batuye ariko bo ntibaryumve. Uzi ko mutanyumvise di? Babwirane bo bategira vuba widukereze. Avuga ati ariko mufite ipfa ry'umuriro. Bati wowe tugirire vuba. Kubera iki? Bari babonye uwo bakoreye ababanjirije. Nebukadinezari afata abagabo batatu ngo bafite imbaraga ati mumbohere basadura. Barababoha. Bamaze kubaboha ati mubare gatatu mujugunye mita bati rimwe kabiri gatatu. Umuriro Yesu yari yawugezemo yawuhaye amabwiriza. Uyu wavuze ngo ntimuhagarike yavuganye n'umuriro. Nimuri twebwe ikibi tubwira n'imirimo yose igenda ikora abayivugana bibayibeshera ubagira inama barekeraho. Shishosa ntiyabyemera tumuntu wanjye ndamukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cyane. Satani aduteranishe n'Imana irashishosa ntiyabyemera tumuntu wanjye ndamukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cyane. Haleluya. Dusome mu izina rya Yesu. Gusa ndabakunda kandi rwose Imana ibahe umugisha. Aravuze ngo Yesu ni inzira y'ukuri n'ubugingo. Aravuze ngo ntimuhagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka twongere dusubiremo. Aravuze ngo ntimuhagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Hadusubiremo bwa gatatu. Haravuze ngo ntimuhagarika imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Narimvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Oya, mbaza ni ijambo rivuze ngo muhumure Yesu aracyakora. We wakoze bya bindi n'uyu munsi aracyakora. Hanyuma rero iri ni ijambo ya Imana impaye ngo nkuzanire. Turigiri ry'abandi urigiri ryawe. Iki ni ikiganiro Yesu yagiranye n'abigishwa be mu minsi ye ya nyuma agiye gusubira mu ijuru. Yesu ni umugabo mwiza. Agiye gusubira mu ijuru amaze kumenya ko igihe cye kigeze, yicaje abigishwa agirana nabo ikiganiro kiryoshe. Arababwira ngo bigishwa ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana.
Imana nange munyizere. Maze iminsi ntekereza kuri aya magambo ndibaza nti ni ukubera iki Yesu yabwiye abigishwa ngo ntibahagarike imitima kandi bibahagarikisha imitima bihari. Mpita nihe igisubizo sanga uyu Yesu wavuze ngo ntibahagarike imitima ibyo kubahagarikisha imitima abirusha imbaraga. Dafashijwe sanga ibyakagombye gutuma badasinzira Yesu waca birusha gukomera. Aleluya. Nsanga ibyakagombye gutuma bahagarika imitima abitegeka abirusha uburemere. Uyu mugabo witwa Yesu wavuze ngo ntibahagarika imitima niwe wenyine ukuri bishoboka mu bitari kuzashoboka. Niwe wenyine ufata ibitari shusho akabiha abantu batashe barananiwe disi. Niwe wenyine ufata ahantu hari agasi akahahindura ubutaka. Niwe wenyine utarobanura ku butoni. Numugabo kwitegereza abantu baravuze ngo birarangiye akakubwira ngo rata ninje tangiriro. Ariko mara esa long predinai uyu mugabo niwe wenyine usanga warishwe n'umubabaro agahita nyuranya amaboko agafata umubabaro akawujugunya agahita guhereza umunezero niwe wavuze ngo ndimuhagarike. Aherutse gukora kandi ahantu yitwa inaini ejo bundi umugore w'umupfakazi wari uherutse gupfusha umugabo baravuga ngo birarangiye ubwo apfushije umugabo bagiye kugabana ibye kuko umuhango w'abayuda wari umeze batungurwa no kuba uwo mugore abyaye umuhungu baravuga batumva mada twari tuzi ko ibyawe turabigabana. Habonetsemo akabazo ubyaye umuhungu uzagira amahirwe ugize ingorane agapfa nk'uko se yapfuye ibyawe twabigabana mada dore amahirwe yawe ya mbere ararangiye uzagira amahirwe aya ya kabiri ntazagucika. Ariko ndashimira Yesu ufite amahirwe ya kabiri akagira n'aya gatatu. Aleluya. Uyu mugore akajya aravuga ati ariko ngize ingorane uyu mwana agapfa akivugisha nubwo ntari impari abati Imana uzambabarire wenda unyime ibiryo ariko akana kanjo karindi ndagira ngo mbabwire ngo Imana kuba yaravuganye nawe tibikuyeho kugeragezwa. Icyiza cyo kuvugana n'Imana ku munsi mu bitwe turakomera. Kanongere mpanure buryo ikigeragezo utagezemo uruhare kirangira ukiri inyangamugayo. Uko cyaba kije kose iyo utakigizemo uruhare kirangira ukiri inyanga. Uwitwa Yobu bamuzaniye inkuru itari nziza avuye gusenga yiviriye mu bihe byiza baramubwira bati Yobu niwongera gusenga ewe sinzi yo ubwo uzongera guseyo yo bati niki gicane ndukanya n'Imana amubwira ati nuko utazi byabaye genza gake tuguha makuru yo barababwira ngo makuru yose mwampa ntabwo arusha uburemere Imana itesha gacira makuru mabi baramubwira bati ubutuvuga abana bawe bose bashize harokotse umugaragu yo barababwira naringize ngo ni Imana yapfuye itanga abantu ubwo tukiri kumwe. Aravuga ngo yabaye hapfuye Imana igikuba kiba gicitse ariko Imana ni kumwe nayo itanga abana ntabwo abana bazana Imana ntabwo munyumvise we Imana itanga abana ariko abana ntibazana Imana. Arambura amaboko aravuga ngo njye navuye mu nda ya mama nambaye ubusa
zasubira mu nda y'isi ntacu nambaye. Satana muteza ibibyimba, inshuti ze babiruda baraza baramubwira bati yo turebye kuri ibi bibyimba turi kubona ubuzima bwawe bwarangiye. Babirudadi bajya bareba kubiboneka ariko Imana ifite ibitaboneka. Bamubwira bati tubonye ukuntu uri kwishimisha urujyo nta bundi buzima arangije, arababwira ngo haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa. Iyo kitaranduwe vuga ngo amen, ongera ngo amen. Uko cyatemwa kose bagifungira hamarase ya iyo ngo cumvisha imvura vuga ngo amen, kirongera kiga. Baramubwira bati watukiyo mana nubundi ko yaguhemukiye ingamiya za intama zawe, avuga ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kushije. Muraho igiti cyatemwe kirongera kigashibuka. Uwo muri kumwe munkore mu kiganza umubwire ngo upfa kuba utararanduwe. Uyu mugore ngo agacungana nuko umwana ari guhumeka, abaje kumusura ntibazanwe n'urukundo ahubwo bakaza baje gucunga ubuzima bw'umwana. Umunsi umwe umwana w'uyu mugore arapfa. Nubwo ntari impari uyu mugore ashobora kuba yaratinze kuvuga iyi nkuru, abantu baba babimenye, abo mu muryango batumva rero karakana niko kari karatumye tutagabana. Ubwo kavuye mu nzira buri wese ni ukugenda yitwaje umukarani uramwikoreza ibyagabanye. Ugiye gushingura akamanza hamagara umukarani ati karani tuje kwa wa mugore byarangiye uraza wikoreye ibyo ndagabana. Baza baje gushingura baje no kugabana ngo bageraho uwo mugore ari bati mada agatumbi kagere vuba ukazane imvayo twamaze kuyishura rusororo. Madame ati nubwa mbere nubwanyu wamureke ngasiga amavuta neza. Bati ntabwo turategereza igihe urasigira iyo ntumba amavuta, urayisiga amavuta asirazuka kapfuye nkuko na se yapfuye. Wa mugore uri umutera mwako iyo uri mu kigerageza umuswa n'umuhanga bakwigiraho. Uzareba ikibaho mu ishuri n'umwana w'umuswa kubita ingone ngo ingirishe kandi atari ko byanditse. Ikibaho kiri mu ishuri umuswa n'umuhanga bacigiraho kuko akiba kiri mu ishuri umuswa agakubita ingoni. Ariko ni muhumure, hari igihe kimwe abana b'Imana tugahagarara twebwe, hari igihe kimwe bizasobanuka byose. Abana b'Imana tugahagarara twebwe, ureka ihorere Teto Zaigon baratwitiranye ariko ibyacu saho bicira. Hari igihe kimwe nubwo tuburara imbwa zabo zigahaga, twebwe iwacu ni mu ijuru. Igihe cyose umuntu ucumbitse aba yiteguye gucumbukura, umushitsi aritwararika, umushitsi aritwararika kuko abazi ko aho arari igihe gito. Mureke mbabwire turi mu rugendo. Tela azontre fenika piski sadont zotoyini de papa. Haleluya, wewe wambaye rinete. Haleluya papa,
Imana yo mwijuru inyeretse usimbutse inzobo kandi mbona bazicukuye barekereje bazikura zigwamo. Imana irambwiye ngo isura yawe iyihisha abanzi kandi ugiye guhahira aho bari bazi kutazaronkera. Imbere yawe ni heza, abantu nibakwitondere. Uri umuherwe, umuherwe, umukire n'umuherwe baratandukanye. Imana ikugize umuherwe, kandi kinejeje nuko ubutunzi Imana iguhaye butazagukura kuri yo, ahubwo buzagukomereza kuri yo. Ese ubundi mwarambiwe ra? Turatasanga he? Ariko gutinda mu bitaro, tuzatinda mu rusengero. Uwo muri kumwe munkoreye mu kiganza. Ngiye kubona mbona abazunga baraje baramuteruye, bamuteretse mu mugongo. Nabane si uriya muntu arashimuswe. Numva ijwi rambwiye ngo cece kurebe, mbona bamwuriranye indege bamugeza kure. Ngiye kubona mbona bamuteye inkunga elantrozinel. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo ubuzima bwe bugiye gukurikiranwa n'Imana. Mwabyumvise, murabyumvise, ubuzima bwe bugiye gukurikiranwa. Ubwo abananiwe ni abantu itananirwa, niba ukurikiranye. Mugore baramubwira bati siga vubuze, bandi batari ko se turategereza ngo ari gusiga intumbi. Ubundi ko byarangiye we tube turagabana, noneho muri wese byaragabana, ababyegetse hariya, umukarani wababyicayeho, ubundi turangize vuba vuba. Batangiye kugabana, mukuru w'umuryango ati mube muretse ibyo mwagabanye, buri wese ababiteretse hirya. Noneho rero twikize uyu murambo batagira ngo turi kuwushinyagurira, tuveyo dushingu, tuveyo buri wese ashikira ibyo yagabanye. Bati mada sohora umurambo. Mudama ati mana siweho twavuganye. Mbwira mugenzi ngo nubwo icece tsiri gukora. Yes, amenye byabaye nayini. Ngiye guhanura ubuhanuzi bukomeye. Ahantu Yesu yarari kugera inayini, abahanga bavuga ko bahagendaga urugendo rw'iminsi irindwi n'amaguru. Yesu kubera ko ashoboye byose yahagenze urugendo rw'umunsi n'ijoro, ahura n'abikoreye, aravuga ati nimuture. Batuga aturutse hese? Yesu ati nimuture. Bati mva y'irusororo twayiguze? Yesu ati sinkangwa n'izaguzwe. Bati Yesu irusororo hari abategereje bazi ko tuzanye umuramu. Yesu ati mbere yuko mpuye namwe namanje nanyuri urusororo, mbere yuko huye nabikoreye ikiriho, abanza gutesha agaciro icobo. Mbere yuko ahura nabikoreye ikiriho, abanza gutesha agaciro icobo. Muri bimwe byatumye udapfa kandi icobo cyaracukuwe, nuko mbere yuko ahura nawe yabanje gutesha agaciro iki cobo. Haguruka utere haleluya. Oya, ongera utere haleluya. Batwica buri munsi ariko ntabwo dupfa. Kubera iki inzobo bacukuye mbere yuko yasahura n'abatwikoreye, abanza gutesha agaciro icobo bacukuye. Murekeraho. Hari umuntu ufashijwe, nyina Pasika ndafashijwe. Wehe utere haleluya ushaka. Telela. Uzi birozi bajya kuzana. Uzi amagambo batuvuga. Arabyaye ntazaheka. Arahetse ntazatu. Arashatse ntazatwita. Imana ikagenda ikabanza igasiba ibyobo, ikazi igahura n'abatwikoreye, idutabara bataratugeza irusororo. Ndafashijwe, ndafashijwe. Mbere yuko ugera irusororo, Yesu abanza gusiba icyo, akaza agahura nawe mugahurira i Remera.
bakuvanye nyabugogo aturuka za rugende akabanza akajira usorora akagira cyati yarangiza kazi sasa mugaho bagahurira hano iremera ati muture we bati tugira usorora ati byarangiye ntabwo mukigiye bati kubera iki atabahuye nanjye aho gushingura barashima twibaza ariko barahebye ahirwa uwacaniwe n'Imana Umba yako kuwa chani wa nimana Irana mwenye gereza Kotka tewa muru gorgu imana Zashishira muli karibza Tagasura dufite ni Yesu Ibyishimo dufite ni Yesu Hallelujah. Yewe. Baramubwira bati ye. Aka kana na se arapfuye. Yesu ati ndabiza ari kwiwe nsanze atarapfu. Bati kana ari twa twamushize mu kirago. Yesu ati muri abantu nge ndi Imana. Bati none se ko twari tuzi ko byarangiye ko twarangije ro kugabana Yesu ati trelelai abahuye nanjye ibintu byose birahinduka aravuga ati muhu batamenye ko nuwapfuye ari umuhungu ati ndagutegetse byuka akana karahaguruka ngo agafata ukuboko arangije agasubiza nyina maze igihe nibaza ndavuga ndi kubera iki aka kana atagahaye nyina wabo reba hano ngo hanurire humura ibyawe Yesu azaho biherereye uwo niwe wavuze ngo ntimuhagarike imitima mbabwira ikindi gitangaza aherutse gukora uwitwa Danieli baramugambaniye bagera ku rwego bafata intare barazisonzesha bazima ibyo kurya bazimaza iminsi irindwi kugira ngo Danieli nibamujugunyamo intare zimurye umunsi wo kujugunywa mu rwobo ugeze uyu Yesu ashobora kutabana nawe mu kigeragezo akajya guhagararaho kiri bukwicire Yesu aramanuka arasagera mu rwobo bibiravuga ngo nuko marayika w'umwami Imana abahanga bavuga ko marayika w'umwami Imana ari Yesu araza avugana n'intare arazibwira ati ndabizi ko mushonje ntare ziti bose nawe urabizi kabisa iminsi irindwi Yesu ata amasengesho murayakomeza ntare ziti kubera iki ku munsi ariwo wanyuma wo gufungura Yesu ati ntabwo muzi ko ari nge ntare zite turabyibutse ni wowe ntare yo mu muryango wa Yuda Yesu ati nzanye amabwiriza ziti boss utakubaha yabashaka gupfa ndabizi ko mushonje ntare ziti wabimenye Yesu ati itegeko nuko murakomeza amasengesho hagiye kuza umuntu wasenze wanyubashe mugomba kwitoza kumwakira Tere ya mbere ti vure madonko ndibaza shingiye ko umuntu ashigikiwe nawe utamushigikira abataru wawe njewe mbaye matera ini ndariti wi ntabwo mwantanga umugisha ti yasenga ngo avunike mbaye umusego indi ti vure madonko ndibaza keskose ndabakuvura ariko mana niba hari iterero ryoheye niringire yakubahwa mushumba
nyakuba mushumba igihe cyose ukeneye keretse ntari mu Rwanda niba hari iteraniro rindyoherana Hallelujah! Hallelujah! Yes, Hashim. Iri ndayiti vrama maze kumva ko ashigikiwe n'udutegeka. Genda cunga umutekano. Ngo niba harama hari ibitotsi Daniel yasinziri nico gihari mu rwobo kuko ni naho yagize amayerekwa Imana imubwira icyo azabaco turashimira Imana ivugana natwe ititayeho turi ndafashijwe ivugana natwe ititayeho turi aho turi si ikibazo ikiri muri twe kiraremereye muvuge ngo amen ongera cyane ngo amen iri muri twebwe ikibitubwira nimirimo yose igenda ikora curanga neza Nimirimo yose igenda ikora abayivugana bibayibeshera ubagira inama barekeraho shoza ntiyabyemera tumuntu wanjye ndamukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cyane satani aduteranije n'imana irashishoza ntiyabyemera tumuntu wanjye ndamukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cyane Tuzicara twese dushime ko tuzaba dutsinze urugamba se dutabarutse amahoro tubona turangije urugendo tuzicara twese dushime ko tuzaba dutsinze urugamba se dutabarutse amahoro murekeraho Niba hari igihe Daniel yasinziriye ngo nico gihari mu rwobo umwami waryamye we aburi bitotsi bacuranga ati muri kuncurangira nabi kare ngo arizindura uzi bikweto ari yambaye biravuga ngo gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika basa kuje mu isoko yari yambaye bikanzi bwa ngo iyo hize umukozi w'Imana upfa mbere ye Ya araza ngwabwira Daniel ahita muhindurira izina iyi kwemeye ikwemeza batakwemera yitwaga Daniel ahita mubatiza ngo mugabe ukundwa Moroko humura avoka y'umukene imanuka ihiye tele shoy denai aravuga ngo mugabe ukundwa imana ukorera yabashe kugukiza Daniel yitabanifieri bwa ngo na kera bakwiringiraga bari mu mahoro yari yambaye ikanzu ndende ivuga ngo treason non prédinance ibyo imana ikora biradutangaza
d'entrose non que la orden uzinkweto ari yambaye ndavuga ngo kubirenge byawe niho natabariwe umwami ati mugara gukundwa wanyemerera ukaza ukava mu rwobo Daniel ati hari nshakiga kuririmba igitero kimwe cindirimbo avuga ngo tausenga kina kandi kandagira usenga ntabwo ajya onyora gusenga nibwo buzima gusenga n'imibereho umwami ati twari tugukeneye watwemerera Daniel mwatweme nibangahe nibangahe iyi kwemera iteza abantu kuguhamagara mu bwinshi ngiyewe mvuye Dubai bwa mbere umva ndabivuze ariko nzaje ndabivuga hoshe ngiyewe mvuye Dubai bwa mbere nageze ku kibuga cy'indege ngiye ko nambona telefone irasonye ndebye guca mbona ahita mpamagara ngo shari nanje ntishu muragera sanga he ngo turagira dute turi bangahe ibufiti sezerano imana wihangane reka gushidikanya izasohora imana ntabwikibesha kandi ninduka ibyo yavuze byose bizasohora hari ibyo yakubwiye mu cyumba wiherereye hari n'ibyo yakubwiye muri kizabonwa hari n'ibyo yakubwiye mu kanwa k'abahanuzi ibyo imana yavuze byose bizasohora niba ufite isezerano imana wihangane reka gushidikanya bizasohora imana ntabwo ikibesha kandi ntihinduka ibyo yavuze byose bizasohora niba hari umunsi nishimye uyu munsi urimo ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana uyu yesu wabivuze ashoboye byose niwe ufata uwo bajugunye akamutoragura akamuha agaciro nababwiye ko ndi kubyara umwana wa mbere nabuze icyo mwambika musaza wanjye imana iramukoresha ajya mu isoko ajya kugurira umwana imyenda mbyaye umwana wa kabiri mubyara n'abazwe mbura ibihumbi umunani byo kwishyura ibitaro umutware ndamuhamagara arambwira ati ndagukunda ariko nta mafaranga arambwira ati hasigaye inzira imwe toroka ibitaro nabuze ibihumbi umunani ariko nasenga Yesu akambwira ngo nzakugirira neza aravuze ngo ntuhagarike umutima ibiduhagarikisha umutima birahari amajwi adusakuriza harahari uri kureba nk'umuntu wabuze inzira ariko inzira iracyariho akambwira ngo nzakugirira neza ngashaka inzira nkayibura ariko iyo inzira itagaragara Yesu aba ari kumwe nawe
kambwira ngo nzakugirira neza, kambwira ngo izina ryawe rizamenyekana. Umuntu urabyara akabura yo kwishyura ibitaro, urumva se narinzwe, ariko si uyu munsi, n'ibihumbi ijana babinyishyurira ntabizi. Umuhungu wanjye w'imfura aherutse kuvuga akantu karyoshe kuri aniveriseri yanjye. Yavuze ijambo ryiza aravuga ngo ntewe ishema no kuba ndi umwana wa Nyirapasika. Aravuga ngo iri zina yo ndivuze aho ngeze hose ndarya. Nari narabuza yo kwishyura ibitaro, kora mugenzi wo mu kiganza umubwire ngo ku mana biracyashoboka, ongera umubwire ngo biracyashoboka. Urabona keredi gukomanga amazu yarakomeye muri Kigali, kubona inzu biragoye, ariko akira ubuhanuzi buvuze ngo ku mana biracyashoboka. Umwami abwira Danieli ngo tubabarire uzamuke, tubabarire uze. Danieli ahita arimba ngo amajoro yose n'umwijima ariko ibyayo biratandukanye, hari joro ry'umubabaro akazirindi joro ry'umu kandi y'umubabaro urangiye, hazi igitondo cyiza cy'umure murekeraho. Danieli azamuka yambaye inkweto ngo kuko umwami Imana izantabara, nico gituma nta umwami amubonye aramunezererwa, aramubwira ngo Danieli Imana ukorera yabashe kugukiza amenyo y'intare yitaba abonetse mu maso yayo, ntacya kandi nawe ntacyo nagukoreye. Umwami anezererwa Danieli ngo ahita avuga ngo abamugambaniye abana n'abagore babo mu rwobo. Uzi ko intare zabacagaguye bataragera hasi, we yaraye mu rwobo. Uwo Yesu wamutabaye niwe uri kukubwira ngo ntuhagarike. Ibiguhagarikisha umutima birahari, ibiciro ku isoko byazamutse, ariko Yesu twakurikiye arusha agaciro ibiciro. Babwira ibyo aherutse gukora i Babuloni mu kibaya cya Dura, Sadura, Kameshake na Bedenego, itanura ry'umuriro ryenyegejwe. Umwami arababwira ngo dore ngiriri itanura, baramubwira ngo umva Nebukadineza we, baravuga bati reka tukwereke ko tunagusuzugwe, ntabwo turarivuga ryose, nta mwanya twabona. Yewe Nebu hati ntiturarivuga ryose, umwanya ntitwawubona. Baramubwira ngo twe tuziranye nayo, si ubwa mbere itabara, si twebwira abayigiyeho. Ntabwo turi babucura, ntituri n'imfura, nubwo itadukiza yigeze itabara. Ubundi uje urafata iby'Imana yakoze ubigereke ku byitari yakora, uzaje urasanga ibyo yakoze biremereye. Nibakubwira ngo i Kigali uzicwa n'inzara, uzababwira ngo no mu cyaro nta pura ya Satani nariyeyo. Ati ko wambaye umwenda umubwira ati navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, ntabwo nzi ko n'uyu mwenda nzawubona. Hatari ko nta nzu ufite, ubabwira uti nayo gukodesha, ntabwo ari Satani uyamba. Très long mais très net, Imana yakira cyakora, iracyakora, biracyashoboka. Irakwambitse wambaye ubusa, yakurindiye mu cyariyo, ikakurinda wa murozi mwari muturanye, ikakurinda wa mukecuru waryaga ubugoro, ikakurinda imivumo ya nyogosenge, ikakurinda amagambo ya mukaso. Iracyashoboye gukora. Iyakurihiye amashuri bidashoboka, fariji ikakugoboka. Iracyashoboye gukora. Ku mana biracyashoboka. Babwira Nebukadineza bati nta mwanya wo kukuvuga mu mazina, uri Nebu.
nubwo itadukiza yigeze idukiza ntabwo uyu munsi ariho tugiye kumenyana nayo ngo Yesu yari ari mu ijuru atari yagera igihe cyo kuza kuducungura ngo yumva abagabo bavuze Imana neza niba hari umuntu Yesu akunda ni umuntu uvuze se neza mu bibazo ariko saba abantu ko batanyumvise biragenda gusa iyo uvuze Imana neza mu bibazo ihaguruka mbere yo guhaguruka Yesu aravuga ati aba bagabo tutabatabaye twaba tubarenganije ngo arahaguruka araza batambuka aho bari kuvugana na Nebukadineza ari abapeperati turebana na Yesu duhagararanye na Nebukadineza twebwe amaso yacu akareba Yesu Nebukadineza amaso ye ntarebe Yesu niyo mpamvu avuga ngo nta myaka ijana tuzamara twe tukavuga tuti n'ijana na makumyabiri kubera iki twumvira ijwi ry'Imana aho batuye ariko bo ntibaryumve uzi ko mutanyumvise di babwirane bo bategira vuba widukereze avuga ati ariko mufite ipfa ry'umuriro bati wowe tugirire vuba kubera iki bari babonye uwo bakoreye ababanjirije Nebukadineza arafata abagabo batatu ngo bafite imbaraga ati mumbohere basadura barababoha bamaze kwaboha ati mubare gatatu mujugunye mita bati rimwe kabiri gatatu umuriro Yesu yari yawugezemo yawuhaye amabwiriza uyu wavuze ngo ntimuhagarike yavuganye n'umuriro aravuga tumva tipi umva niga mumaze igihe mutwika ariko abaje bo ntibatwikika mugiye kuba bera senti mugiye kuba kitari bagiye kubyina igisirimba ntibari bagiheruka baragikumbuye umuriro guti boro turabyumvise haleluya umuriro ngo simbutse basaduraka uyidufata babashugunye kabiri umuriro watwitse ingoyi ndafashijwe umuriro watwitse ingoyi wirinda gukora ku maboko yakoreye Imana mirimo ya vera izibukwa mbere Imana izibukwa mirimo ya vera izibukwa koma mashine shoje mbere Imana izibukwa amateraniro tugira arandikwa aba wagaburiye biranditse misozi wazamutse ziranditse imbere Imana burya tuzibukwa Nebukadinezari ngo agiye kumva yumva mu muriro za senti ziti bam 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 Nebukadinezari ati ndo ndikumva ni ibiki abandi bati ico giterane cabereye he Nebukadinezari ngo niwe wa mbere wagize amatsiko araza arahengereza umuriro wari uri gusimbuka ati niko ko ndi kureba mu muriro hajya twajugunya banga abandi bati witubarize ubwende wajugunyemo batatu Nebukadineza ati niba ari amaso y'ubusaza ndimo mbona bane kandi ishusho y'uwa kaneyo irasa n'iy'umwana abahanga bavuga ko mu bantu ba mbere beretswe ko Yesu azaza Nebukadineza ararimo ngo atangira gusaduraka imbabazi arabwira ngo mwanyemerera mugasohoka mwitanura bati twari dusigaje amakorasi nk'atandatu ati mwamba bariya mugatera imwe gusa wenda bati uzi kurinda mana mwitanura yacanwe abahari benyegeza ukaturi bapapa ntabo bamama ntabo nta shangazi nta na onke nta muyomba nta diporome nta ntacyo utakora burya ntacyo utakora warinze njyewe nyirapasika vesitine urinda mugabo wanjye sebasore damasene urinda abana patirike
urinda Baraka, urinda Mukesha, urinda Fiona, anacho takora. Urinda mana we. Yeah, ni mumpa mashi, ni mumpa mashi. Uzikurinda. Ni jarihe. Shiramito. Murekeraho. Mazerero Nebukadinezari ngo yarabahenda henze baramubwira ati hari yasigaye ninde Imana iri mu kazi Imana iri mu kazi murekera Nebukadinezari ati mwasohoka Yesu ati nimugende turamwemeje nimugende ntazongera kutumenyera nimugende bati none se wahora sigara Yesu ati ngomba gusigara uyu munsi ni mwebwe ejo ni banyira pasika na ba profete na ba Davide na ba kiri kwendera na ba Nosiata nabo bazajugunwa hano bazasanga nkuhaga zemo uwo niwe wavuze ngo ntiduhagarike aracahagaje mu muriro Inyanja niwe watumye Abisiraheli bambuka uwakoze ibyo byose aravuze ngo ntuhagarike mwakire neze ijambo ry'Imana haguruka dusenge tuge kubwira Imana ngo uracyakora ntiwongere kwiheba ntiwongere gusuhuza umutima iyo wiringira avuze ngo ishoboye byose umubare wibanga nukwizera Imana ukizera n'umwana wayo yatumye zamura amaboko tugiye kwakira umushitsi nabazaniye azamure ijwi asenge ukumwuka aramushoboza hanyuma ngiye kona mbona hano hinjiye abantu benshi numva ijwi rambwiye ngo haje umubare mwinshi w'abakizwa ikindi mbonye abantu bari gukira intimba mbonye abantu bari gukira intimba duteranye n'abantu bafite intimba ariko izi ntimba Imana irazikijije mukozi w'Imana Imana isanzwe igukoresha ibane nawe